Murakaza neza mwese. By'umwihariko nge mugiye kubana ni mwarimu Emmanuel Wihanganye. Igisigo Ukwibyara. Iki ni igisigo cyo mu bwoko bw'imakanizi. Kikaba cyarasizwe n'umusizi Nyakayonga ka Musare. Yagituye Mutara wa kabiri Rwogera. Akaba ari igisigo cyigishwa mu mashuri yisumbuye mu mwaka wa 6. Mbahaye ikaze nge mugiye kubana ndi Emmanuel Wihanganye. Ukwibyara gutera ababyeyi neza, batambira b'ineza, munoza ndagano wa sana ya buhanzi, mukuvu w'inyamuhanza, muhanuzi wadutsindiraga amahano, muhumuza umuhozi, waturiho ibyo yagugwa ikiganda, kigeri cyangerekera. Uko muturuka isoko imwe niko musangiye ingeso, muri imisumba yo kurusuma migezi. Kwa gisanura amasugi yanyazira igisasa, mwarashatse birabakundira, mumera amaboko arabakamira. Inka mukoye mu byaguka, zitugwiririza imihana, ifura nzimisubira ku izina rya se, basanganizwa b'impundu. Yakura imuha, mangarije kure ya mwuhira karewe, Mukanganwa yari yagishije ibunyambo nyarume, rumeza nyir'uburezi, buzamagana amacwa, acinkamo amaziri, mazina ya Gasenga, adusendera imisaka ya Rusenge, mwahonotse mwese. Kurya mucurwa n'inyundo ziramye, muri abarezi bo mu mirinzi ya Cyarubazi, abanyakirima muziri cyangwe mu minwe, mwameze ibiganza bitabagwabiza, mugira amaguru atagabira, abagabe b'i Ruganda. Mwitwa ingendutsi, mwatubereye imbyeyi n'imazi, muri abami bakamazi, tuzi icyo mwamaze. Muri imanzi z'uburezi, muri ibirezi byamye buriza na buremera, muri abaremere bitanda, muri abature bitenda, muri abo ku isi itengerana, ku rutamba mitavu, muri intwari zitarutana, muri bene iteka ritahava, muri bene umutungo mwiza, mwaraduhatse muraturemaza, mutwubakira amarembo y'intungane, tubita inura Rwanda, nabyikamiza urakimana, wadukamiye amata angana imvura. Nitugira umuvuro, tubyuka dusenga, ugasukiranya urugwiro, sango, baso na baso gukuru, bakwangiye isange, ngo abazakwanga, uzabakuza umusanzu n'umuganda, abagusigaranye imbuto n'inanga, bakurazi z'inarama zo ku rutambamyato no ku rutambabiru. Kwa Mutungiro mu ntaho ndende, data Kirima nyir'ikiguge, kigirira cyo mu nzeru. Mazina yarakwigeze, ngo urabe mugenzi we, ngo uzarasanira ingoma nkawe, uzagabe nka Gisanura, uzadusubiranye uko wadusanze, nyebisubye misango, umugabekazi waduhekeye, aduhaka nk'umugabo, nidusunikwa mu rugo rwa mudasobwa, yadutunze nka Nyiratunga, nacuriye n'amahari, nziko mutazacirwa inka, duhorana icungu, mucana umuriro utazima, muri nzungu za Bwima n'iwa Bwagiro ku Buyumbu. Nimugarishye mwaraganje, mwagagaze mu kuzuruharo, umwami uhawe uruhara rwigiza imbere. Mwambereye igisaga, nimugire igisasa, mbasenge rero mwese. Kirima wa mbere Rugwe, nawe musenge musagurire, mumuhe urubanza mureka abanze, nabanze muhongerwa, muhorana mongano, buhoro buzira igihunga, buhatsi bw'impundu n'imosha, Samukuru wa Samukondo, mukozi wa Rugwiza bisiza, Nyamugisha wanduraga imigisha y'abandi bami, yasanze bahinze arasarura. Kigero wa kabiri Mukobanya, Mukobanya niwe mukuru, nawe musenge musagurire, mumuhe urubanza mureka abanze, nabanze mugabo mu nka, nyiraza zirimo, bazigana ingoma, bazigura se ku ngoma, bazindukira intambara, bitambara nyir'urutete, uwatanyaga umunyabutatu, umushi yatambitse ingabo mu nzira, mumuhe Rugara atamba imyato, mumuhe agasongoro k'ubugabo, agira umusango w'ingoma, mu musandura yaraharindiye, arinduza umugoyi. Mibambwe wa mbere Sekarongoro wa mbere Mutabazi, Gisampfuke,
umurasanyi nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze. Nabanze mabara abiri nkova imbere mbogoye nyirimbuga wa mbone rutsinda nyirurutsike rwatuviramo urutsiro. Adutsindira inzimu kizimiza nzogoma rugasira rwarasanaga mu nka za se amahinda azihungiye. Arazihumbiririza rutukuza ndoro umwami w'intwari mumuhaye ubugabo mumuhingurira ingoma mu murongo uje yarwaniye Nyamurunga. Yuhi wa kabiri Gahima. Gahima mihayo y'ingoma nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze. Nabanze wa mukundwa wa mukomeza w'inkuna wa mwami wo mu makungu mutora makungu rw'inyindi nkomyerume ya Misaya wadusendera inkundwa akazi yankoze urugendo. Uwo ni inyamibwa mu ntwari zamuhaye ubutware zimuterekaho impfizi ya bicaniro ngo azabacire imihigo. Ndahiro wa kabiri Cyamatare. C'abamu urubanza mbasenge bose nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze. Nabanze Bugiri umwigire wagira ingoma z'ingombe ngafite umugombozi atanga ibyo atunze atega ibizaza ngo azigire ndori. Ndahira Ruhira ngo rubyukira Nyangoma nabyukire nabyukuruka yinikiza inka zitaretsa n'iziranze ngo yaziziburiye imoko. Ruganzu wa kabiri Ndori. Kibabarira wa mwami watugirira ibambe avuye iw'abandi nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze. Nabanze Gacamukanda Bicuba umuci w'inzigo nyabuzima umuzimurura w'ibyari byazimiye umuzahura w'ibyo asanze. Amushinga aturasanira ubutazadushira yica abanzi barashira. Cyungura umwami wo ku cyuma azanye Cyubahiro yitwa Kihabugabo. Karuhura we yarushwa ate ko yahoreye se ashishikaye ingabo yakayagagaza mu Bugara yitwa Kihabugabo. Umuganda akawigiza mu Rumira bagabaho mutaragera uwo mugabo mwamugera nde? Mutara wa mbere Soro wa kabiri Semugeshi. Ngabo yica ingome nawe musenge musagurire mumuhe urubanza. Nabanze Rwirabanza rwe wa mwami w'ibutazika Nzogera wa mwami w'ibutazika. Nyunga nyiri nyumba mu Nyundo Nyunga ya Ruganzu wa mwami wahabwa Karinga akayambika karindwi. Mirindi shebuja wa Nyamiringa Ruyenzi rwasiye isugi yo mu Byanganzara nimwamuzimba ubugabo. Kigeri wa kabiri Nyamuheshera. Bugabo buri mu Bugongo nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze. Nabanze umwami w'Ishunga nyirishya ry'inka n'ingoma nyiringabo itagwabiza mucuzi nyiricumu ryica Abahunde nyiriminyago 10 yaracaniye imbere ya Bwambaramigezi. Mudasongerwa ari ku isonga y'ingabo muhundwa ingoma yahawe yarayihunza inyagira ibihumbi. Mibambwe wa kabiri Sekarongoro wa kabiri Gisanura nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze. Nabanze Nyamugenza umwami w'Imuganza rugabisha amaguru maboko atanga atagabanya bwoba buke bwanza buke burega bwa mutima. Yaratetse imbere ya Mwumba Cyubahira amahanga yamutinyiye ubugabo ubwo akangiye icyanya cyanwazanye icyeyi inkoni zimwasaga hama. Yuhi wa gatatu Mazimaka. Gashirabwoba wa mwami mukuraho ubushongore n'ubushami nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze. Nabanze Kamaramaka Mudahakana Muhakana guhonga Muhanankamwa Mukanza umwami w'Abakaraza. Yakandagiye Nyirinkoma yamwikoreje amukura ku ngoma ngo mbahe yari yubatse mu bitwa bya Muhima umuhinza wari uhanze Yuhara Muhangamura.
Cyilima wa kabiri Rujugira. Ruhungurabigwa Ruhakamijyango nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze, nabanze Rwezamariba Mureramabe Bihubi Ruhugikirambare rwa Kibonwa wa mwami wa Gisanura na Gisago. Rusagurira Ndekezi Mutazimbwa yica Amazuba arimburira k'inzigo Muzigirwa, ibindi bihugu yabizimbye ubugabo abizingazingira rimwe. Kigeli wa gatatu Ndabarasa. Ya ntwari y'Igisaga sogokuru se w'ababyazi bawe bombi, nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze, nabanze Nyemazi Rwemarika rwa Munyagamenzi watunyagira imenda ibugabe bwa Muruzi. Uruzi izi ngoma zigeze ku 100, abakoni barakuya iminyago ya Rusumbamitwe ntizirava inyuma iza Mirego ya Bugabo. Mibambwe Mutabazi Senabyo. Rugababihumbi nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze, nabanze Ruhanga rutsindiye amahanga Umudahinyuka Umutanguha Mutambisha Abatimbo Mutandi wa Birasana Sabuhanzi Umuhangura Bashonji Buriza burese ubugabo. Yahanuye Nsoro atunyagira inka Bwogera, yongeramo n'izo mu Bugote n'izo yavana mu Bwiriri Bwimba bwa Misakura. Yuhi wa kane Gahindiro. Sohora ingoma so wawe nawe musenge musagurire mumuhe urubanza mureke abanze, nabanze Zinga zinywe Shoza yuhire Rwuhanyanzira Mazina Maza yica Nyirubuzi Nyinamuza naho miri abo bahinza yabateyemo umukenya, nawacaniye nawasize akana. Yuha bacukuza umuriro Mico myiza umuci w'inkamba umurasanira w'ingoma, yayanganiye n'amahari ayinyagira amahanga, aho yaherewe iminyaga irishya. Mutara kabiri Rwogera. Ahoga nawe Soromu bo senga sinagusiga inyuma, uri biyamiza mu nzoza Ruziga Nyiribizinzo by'inka Nyirinkoni za Rusugi na Rusanga. Ushubije ku gice cya Ruyenzi ko wandikiye ubutwaro ukiri muto, ukaba uhotoye uruti ukiri umutavu, nugera mu zabukuru wabaye ubukombe. Serukira amapfa amahanga atagukeje karaye azagukirira he? Kavunanka ugumye uvunyunyumvire, wumva yo nkuvuga nkwitura neza, n'ingoma yawe yandajeho umuzindu ngo kare kare bakurire umwami ubwatsi. Umwoga byanahaye Rwogera sinijanye sinabajije, ineza yawe inaha mu nda. Ababuzaga jye nari namenye, jye wagusanganiye susurutse sango. Ndorusagurira rubanda rwawe k'amatwi yumva byiza, k'amaso abera kubona. Jye wasanze ingoro y'umwami isetsa isusurutse isa n'ingwa yera. Sanga umwami mu ijabiro ari umutaho w'ijuru, atamuye inzobe asa na nzobe ikeye. Burakenyemura ngira imandwa nari nsanganywe, ngira n'izo nshubije ku mutwe. Iyo myishywa ndayitambana sinatendwa mu mbare. Uburukanira nugira urukara, winyita imenzi sindi uwo guhera. Winyeka ubutati sinagaye umutungo w'umwami. N'uruharo rwambereye ikibuza, amage yo guhora amingiriza araninza. Isuka y'inkura ku ngeso nimumburane, amaganya nabangikanya n'amagambo y'Imana. Wandinzimanga mani bamburwa n'izindi, Imana yamaze amazinda. Nzigama ikoro ryawe, nziko ndi umunyarukano. Nzigama n'impuhwe zawe zirimo urukundo n'urukumbuzi rwinshi. Bukombe bwa Mukanza nubwo natebye sinatakaje imbare yawe. Sinata umwanya niwandobanuye mu nyuma, mu mbare ndi uw'imbere. Ndi umupfumu wa Nyamurorwa, muranywereza nka Burengwa. Abo turata narabarushije, abahaye ibishyanga narabahojeje. Ngira impaka umwami umatse, Makanya rubyutse ikinyoma kiramuhera. Umurundi twahize yuhacira imihigo. Mutimbuzi Nyirintora yica Mutaga. Initi zo kwa Mutaga ndazitetereza, nihanura amahanga. Nyabwire rwose nazamaka,
nzi ko barindiye kuba urabahunga urubahake. Izo meza-bwoko nibagira amavu, nibagira amajyo, nibagira imbuto izaberera. Bararumbije bokamwe n'umuvumo n'umwikomo. Yuha bakomye ku ngoma c'abami urubanza. Nicariye inkoni nkomereho. Ndagiye imfizi itari ubwoba, iziri ubwoba zirayihunga. Iziyishyamira zishyambya. Irashyira ku mutima zigatemba. Imfizi ya Kirira yarazuriye irazirambika. Biru w'imirama muhimbye imiriri, muvugirize imirenge, turamye iy'ingoma yacu yogomoroje imihana. Mbasenge mwese murasigiye, nimuvuka igisumbane. Muri abagabe b'Ibukomasinde na Busakirwa, ngize impundu mbahaye. Nzihaye abageni b'ingange no mu bugamba n'abanyakayanza, no mu nyazi za Kavumu. Zatubyariye imfizi n'isumba, mugasanuriye imiryango. Mpumurize Nyamarembo induba nzivuze. Nzigeze i Butara kwa Nyirantare. Niwanagawe mu mirinzi ya Kinyoni, muragahorana uruyundo rubyara izi nyonga. Izi nyundo zejeje Imana, ko muhora mubyarira ingoma mukazayibyirura. Ndasoje Ruserukana amakuza ingamba yisobetse Inkeragutabara ya Rukana. Njye mwabanye muri kiganiro ndi umusizi n'umushakashatsi Emmanuel Uwihanganye. Naho ubutaha.